nibyo nari maze igihe kitari gito agaruka mu Mavubi ariko nyine urumva naganiraga n'abatoza kandi naho nakinaga nari nahinduwe na ikipe nari navuye muri Europe nkinda muri Arabie Saoudite ariko ntibisanzwe urumva mu Mavubi tuba dufite abakinnyi benshi ariko nishimiye kugaruka icyizere umutoza yampaye kugaruka mu Mavubi nuko nyine nzakora ibishoboka byose kugera nyine nabe abo ni byiza kuri njye hanyuma ugarutse muri ekipe nasiyonali ubushize ugarutse na twavuga ko bitagenze neza utahawe umwanya uhagije wo gukina ugarutse musangamo abakinnyi hari ba sef hari ba boner ubu noneho ugiye urimo urakora ute kugira ngo byibuze noneho ube wanakigarura umutima w'umutoza cyane ko nawe ari mushyashya kugira ngo ube wabona uwo mwanya wo gukina cya mbere ngewe ndireba mbanza kwanza nkareba ibyo ngiye ndi gukora nkatanga ibyanjye byose ubundi kunkinisha cyangwa utankinisha ni amahitamo y'umutoza sindeba bagenzi banjye bose nabo barabishoboye uvuze ba CF Bonere ariko ngewe icyangombwa gusa ni uko ngewe nkuri ibyanjye nkagerageza kubikora neza mu bushobozi bwanjye ibindi nkabirekera umutoza mbere yo kuguhamagara mwaraganiriye n'umutoza kugira ibyo wakwifuzaho Yes twaraganiriye tuganira ibintu byinshi ambyira ko ntekerezaho kandi ngomba gukomeza kwitwara neza aho ndi gukina kandi kugera nyine nzaza mu Mavubi nkora ibyo ashaka Steve mu minsi yashize iyo baguhamagaraga ukina iburayi muri Motova niba byibuka neza batwara guhozaga tukavuga tuti iyi ni shampiyona yo ku mugabane w'Iburayi ugeze muri Arabie Saoudite mu cyiciro cya gatatu aho wenda bidakunda kugaragara niba ariko nabivuga ni shampiyona imeze ite ugereranyije na nizo z'Iburayi ese koko yatuma umukinnyi ukina muri Arabie Saoudite mu cya gatatu aza agatanga umusaruro abantu shaka mu mwuka kugakora icya mbere birashoboka cyane nubwo iri hasi ho gatoya yaho nankinaga muri Moldova nibyo ariko muri Arabie Saoudite ni igihugu kiri kuri muri development nyinshi cyane umupira w'amaguru urebye no muri shampiyona yacu hari abakinnyi barenga batanu batandatu bagiye muri national so byerekana ko nubwo level ntavuga itari hejuru cyane ubigiranje naho nari mvuye ariko level iri heza cyane kandi hari uhitwayo neza of course waza mu Mavubi kandi ugatanga nyine ukerekana level nziza cyane so birashoboka cyane ese nta dukombe duto muri muhuriramo na ba Cristiano Ronaldo n'abandi baje hariya ku mugabane w'Uburayi ngo muri mucyaga nk'icy'amahoro cyacyo muri Arabie eh birashoboka igikombe cy'igihugu nitwaye neza mukagera kure hari uwo mwashika mugatangira gukina na n'ikipe nyine zo muri First Division neza birashoboka cyane wahamagara ariko mugenzi wawe mukina na cyiciro kimwe cya gatatu Kwizera Olivier umunyezamu n'ubundi ufasha wa mbere muri ekipe ntabwo yahamagawe ku giti cyawe bivuze iki n'umupira urabizi n'umupira koca bafite abantu benshi ntiyapfa ntihamagara abakinnyi bose kuri Olivier ni umukinnyi mwiza unafasha cyane muri Arabie Saoudite kuri nawe icyo namubwira ni ugukomeza gukora cyane kandi nizeye ko mu minsi iri imbere bazamuhaye amahirwe akagaruka mu ikipe y'igihugu